mbashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo bendata n'abashiki bacu aho muri hirya no hino abazabasha bose kubasha kumva ijambo bazabasha kurikurikirana ndabasha kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kuko muziko twatangiye ijambo rikomeye cyane rijyanye n'umuburo wo muri iyi minsi ya nyuma kandi tuziko ni ibyangombwa kugira ngo bene data n'abashiki bacu ndetse n'abatari babasha guhishurirwa ubutumwa babashe kumenya rwose ko igihe cyo kuza ku mwami wacu Yesu Kristo kiri bugufi kandi ko ibyahanuwe byose birimo bisohora cyane cyane ko tuzi neza yuko bikeneye ko abana b'Imana bamenya n'ikigero bagezemo kugira ngo babashe kumenya niba bazazamurwa kuko ijambo ry'Imana rigaragaza ko ni umuntu ushyitse ukwiriye ugeze ku kigero cya Kristo niwe uzabasha kuzamurwa. Ndumva ko nagira ngo dutangire twihuse muziko n'abasezeranije ko tuzareba amagambo abiri, amagambo akomeye. Ijambo rimwe nirivuga kwambaza izina ry'Imana, irindi n'abasezeranije naryo ryajyanaga naryo ni ijambo rivuga gushaka Uwiteka. Nuba ko uyu munsi rero numvise ko umwami yashyize ku mutima ijambo cyane cyane ryo kwambaza kuko niryo jambo rikomeye. Natandukanyaga mvuga ko kwambaza no gusenga bitandukanye. Nuba ko rwose mbinginga kugira ngo umwami Imana abafashe mubashe gukurikira neza iri jambo. Numva ko twahita dushingira ku byanditswe kugira ngo aya magambo twe kuyavuga nk'abayatekereza ahubwo tuyavuge dushingiye ku byanditswe byera. Ndumva rero ko twareba twihuse mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri tugahera ku murongo wa 17. Numva ko nafatanya n'abendata n'abashiki bacu bose bafite za Bibiliya bazafata za Bibiliya zabo bagasoma aya magambo. Imana iravuga iti uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe barimo bazarota, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanjye bazahanura. Nzashyira amahano mu ijuru hejuru, shyire n'ibimenyetso mu isi hasi, amaraso n'umuriro no gucumba k'umwotsi, izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi guhinduke amaraso. Uwo munsi mukuru kandi utangaje Uwiteka utaraza, kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Turasenga. Uwiteka Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana y'intumwa, Mana y'abahanuzi, Mana yacu, we waje ukigaragaza Mana ikomeye Data wera mu ishusho y'umuntu kugira ngo Data abashe mwami gushyikira no gucungura umuntu. Mwami turabigushimira muri iyi minsi ikomeye, iminsi yo kugaruka kwawe, iminsi Mana ikomeye, ibimenyetso byose wavuze biri imbere yacu. Turasaba mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ugendere ubugingo bwa buri wese abazabasha kumva iri jambo, ariko cyane cyane Mana ikomeye Data wera turasabira cyane Mana ikomeye Data wera abana bawe bafite inyota n'inzara byo kubasha gukiranuka kugira ngo Data iri jambo ribabere Mana ikomeye Data wera mwami fashanyo. Ndasaba mu izina rya Yesu Kristo, tuzi neza yuko iri jambo ritanditswe kubw'abantu ahubwo umwuka wera niwe wandikishije iri jambo. Niba musaba mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Data wera umwuka wera abashe kuza abashe kurishura. Ngewe ndi umuntu umunyantege nkeya, ariko uri Imana ishobora byose kandi Imana ikomeye. Kubw'uyu murimo ukomeye kandi wanyuma Imana ikomeye turimo dukora mu gihe ndetse gisa n'ikidakwiriye, turakwinjiza mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ukore ku mitima y'abana bawe ukoresheje iri jambo. Murikira ijambo ryawe, nyobora kuko umwami ntacyo ushoboye. Imana ikomeye igaragaze kandi beshe icyubahiro. Sabiye iki gihugu cyacu cy'u Rwanda Imana ikomeye kugira ngo Data wera mwami abana be bakirimo mwambashe kubategura
kwitegura kuko data inshingano dufite ya mbere niyo mwami kubwira mwami umugeni wawe uri muri iki gihugu kumukangura no kubasha mwami ndetse atawera mwami kubyo kuya bikwiriye kugira ngo abashe kugira kugero gikwiriye ndakwinyize kwa ngo bikushaka no gushima nsabye bikenzi ku byinshi bituruka kuri wowe kandi ukabitugenera ku buntu bwawe kandi umwuka wawe tuzi ko tunihira twari tuzi gusaba ariko abashe kudusabira makakanya tabishima kandi imbaze byagere ku Spirit mwami wacu amina. Imana ibahimugisha nduva ko ijambo n'abasezeranje kandi ijambo rikomeye ngira ngo murabona ko iri jambo rashatse kugira ngo turishyire mu mwanya kuko ijambo ryose iyo ribugirije ariko ritari mu gihe cyaryo ritari mu mwanya waryo ribasha kuzana ibibazo aho kugira ngo ribashe gisubizo no kwifashanya ku bana b'Imana ahubwo rishobora gutera ikibazo. Ngira ngo turebye neza turasanga ko iri jambo ubuhanuzi Yoweli yahanuye kuko ni icyanditswe Petero yaragikuye mu byanditswe byera. Umukozi w'Imana wese agomba gushingira nanone ku byanditswe byera. Urabona ko Petero ntabwo yabashije kuvuga gusa adashingiye ku byahanuwe. Umuhanuzi Yoweli yari yerekanye ko mu minsi y'imperuka, mu minsi ya nyuma, tuvuze iminsi y'imperuka ni iminsi duhereye igihe ubucunguzi bwabonekeye, nuvuga ngo iminsi ya nyuma, iminsi y'imperuka yaratangiye. Niyo mpamvu Petero yafashe iryo jambo kugira ngo abashe gusobanura ibyari byabayeho kuko byagaragaraga ko bari abantu bari baturutse mu cyumba cyo hejuru bahindutse bambitswe imbaraga ndetse ngo baradandabiranaga ubarebye akagira ngo basinze. Byari ngombwa kugira ngo abashe gusobanura icyabaye. Nuvuga ngo hari ikintu cyari cyahindutse ku mibereho yabo, ntabwo byari ibintu bisanzwe. Niyo mpamvu yavuze ati ibi mureba ni ibyavuzwe n'umuhanuzi Yoweli, kubera ko n'ubundi Imana yari yasezeranije ko mu minsi y'imperuka, mu minsi ya nyuma, Uwiteka azasuka umwuka we kandi azawusuka ku bantu bose. Ni ikintu gikomeye, iryo jambo naryo muri gitondere. Umwuka uzasuka ku bantu bose, abasaza, urubyiruko, abagaragu n'abaja, Uwiteka bose Imana izasuka umwuka itawumugeze. Ariko ikintu gikomeye nubwo hazaboneka abahanura, nubwo hazaboneka berekwa, nubwo hazaboneka barota nkuko byari twavuga, ariko ijambo rikomeye avuga ngo umuntu muri icyo gihe kuko kizaba ari igihe gikomeye, kizaba ari igihe giteye ubwoba, kizaba ari igihe gikeneye ko haboneka ubutabazi. Ngira ngo kugira ngo nsobanure neza ijambo kwambaza, ntabwo abahinduye Bibiliya bashingiye n'ubundi kuri iyo kunsobanuro nyakuri y'iryo jambo. Murazi ko abantu bambazaga no mu makurambere bambaza babaga bakeneye ubutabazi, bagakenera ko bagahamagara imbaraga zidasanzwe zitari z'umuntu, bagahamagara banyuze mu bakurambere bakambaza. Ibihugu byose bafite uburyo bambaza bashingiye ku bigirwamana byabo. No mu Rwanda natwe bari bafite uburyo bambaza, bakambaza abakurambere, bakambaza za Ryangombe. Ibyo wari umuhango, ariko byasaba n'ugusaba ubutabazi n'igihe abantu bakeneye ubutabazi. Niyo mpamvu yavuze ko muri iyo minsi hazaba iminsi ikomeye. Muri iyo minsi ngira ngo yerekezaga ku minsi harimo ibice bibiri. Yavugaga iminsi izaba ikomeye ku Bisirayeli, akavuga no ku minsi izaba ikomeye ku banyamahanga mu minsi ya nyuma. Ku Bisirayeli nabivuze sobanura ko mu gihe bari bugarijwe, mu gihe muri Bukaneza, mu gihe Yerusalemu yari mu bihe byo gusenywa, cyari igihe gikomeye, cyari igihe giteye ubwoba, cyari igihe gikeneye ubutabazi. Impamvu yavuze ngo umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. None ku banyamahanga natwe mu minsi izaba ikomeye, mu minsi irimo ibibazo, mu minsi nk'iyi ngiyi, mu minsi irimo ibyorezo, mu minsi irimo intambara, mu minsi irimo inzara, mu minsi irimo ibibazo biteye ubwoba ndetse bishyira ndetse akaga gakomeye, kuko hari ijambo ryavuzwe aha ngaha rikomeye
ryerekeye umunsi ukomeye w'Uwiteka. Angaha mu Kinyarwanda bavuze ko ari umunsi mukuru, ariko si umunsi mukuru, ahubwo ni umunsi ukomeye. Ngira ngo uyu muntu wasobanuye aha yumvishe yitiranyije umunsi mukuru n'umunsi ukomeye. Ariko murazi ko turebye muri Malaki kare mu bice 4 ni umunsi ukomeye w'Uwiteka. Umunsi ukomeye w'Uwiteka, murazi ko hari umunsi w'Uwiteka, hakaba umunsi ukomeye w'Uwiteka, hakaba n'umunsi w'umwami. Ntabwo ari umunsi w'umwami, kuko umunsi w'umwami ni uko kwa Kristo, ariko umunsi ukomeye w'Uwiteka ni umunsi w'urubanza. Ntabwo ari imperuka. Abantu benshi bakunda ngira ngo bumva bwiriza ijambo bagatekereza ko mvuga iby'imperuka. Mu by'ukuri nagira ngo mbwire bene data n'abashiki bacu kubyerekeye imperuka byo biri kure, nubwo twabasha kuvuga ko imperuka iri hafi, kuko hari ibindi bizabaho ibihe birebire, ariko ikintu cyegereje cyane ni urubanza, ni umunsi ukomeye w'Uwiteka. Niyo mpamvu ni muri Malaki ibice 4 aho nawe gira gushize uravuga ngo mbere y'uko uwo munsi ukomeye w'Uwiteka Imana yatekereje ku bana bayo, nzohereza umuhanuzi Eliya, kubera ko ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase, ni uzagarura imitima ku Uwiteka. Ni isezerano rikomeye, kubera ko Imana izi ko uzaba ari umunsi ukomeye. Niyo mpamvu yavuga ati muri iyo minsi umuntu icyo gihe uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Ngira ngo murazi ko nsubiye mu gisobanuro cy'iryo jambo mvuga ko kwambaza nuguhamagara usaba ubutabazi cyane cyane, ariko cyane ugasaba kukuzi. Nakomeze kubivuga, ntabwo upfa gusaba gusa, ugomba kuba usaba ukuzi. Mu Kinyarwanda umuntu wabashaga kwambaza ni umuntu wabaga yarakoreye iyo wakoreye imihango yose yagenwe ya Kinyarwanda yajyanwaga no kubandwa. Uwo muntu akageza igihe agahinduka Imana, vango yahindukaga agahabwa ini titre, akaba ari umuntu Imana. Uwo muntu akaba yabasha guhamagara abakurambere bakamwumva, yabasha guhamagara abaryango bakamwumva no mu ijambo ry'Imana. Ntabwo umuntu apfa kwambaza gusa, ahubwo bisaba ko umuntu nawe hari imihango, hari umuhango akorerwa. Niyo mpamvu burya tubatizwa ni ijambo ry'Imana, ni intambwe ya mbere. Kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo mu mazi menshi ni intambwe ya mbere uguteye, ariko ntabwo biba bihagije. No mu Kinyarwanda yari imihango ibiri bakorera umuntu. Umuhango wa kabiri ku mukristo ni ukubatizwa mu mwuka, nukubatizwa mu mwuka, kuko murazi ku mubatizo hari umubatizo w'amazi, hakaba n'umubatizo mu mwuka. Ngo uyu muntu amaze gutera izo ntambwe, yabatijwe mu izina rya Yesu Kristo, yabatijwe mu mwuka, cyo gihe afite uburenganzira bwo kubasha kwambaza izina ry'Uwiteka, kubera ko aba yaranihishuriye. Ariko yararihishuriwe, ariko noneho Imana nayigeze igihe ikemeza ko koko yarihishuriwe. Umuntu ashobora gutekereza, njya murabizi batarashi bacu benshi barabatijwe mu izina rya Yesu Kristo bakumva birahagije, ariko bisaba ko n'ijuru rihamiriza ko rwose ryakwemeye, niho haboneka umubatizo w'umwuka. Kuko ndagira ngo babwire bene data bashiki bacu, uwo mubatizo ni ngombwa, umubatizo ni ngombwa, ariko nabwo si cyo gice cya nyuma, kuko bikenera ko nanone Imana iza nyuma yaho ikazigatura muri wowe. Ngira ngo tugarutse nimureba mu Baheburayo ibice 6 duhereye ku murongo wa 4, nicyo gikomeye cyane ku buryo namwe nzafuribana mu gihe yari ahantu asenga. Ngira ngo bivuga mu mabroshire menshi cyane, avuga ko kiriya gice Uwiteka yagitsindagiye ku buryo yarambikaga Bibiliya hasi, maze umuyaga ukaza ukarambura Bibiliya ugahagarika kuri rupapuro mu Baheburayo ibice 6 uhereye ku murongo 4, kuko niho herekana intambwe z'umukristo. Shamureba ngo ni ngombwa kugira ngo umuntu abanze avirwe n'umucyo. Ngira ngo iryo jambo ritindaho cyane, kuvirwa n'umucyo. Bikena kubona umucyo, ntabwo wumva amagambo, ahubwo ubona umucyo. Umucyo ni imbaraga, cyo ni imbaraga ariko ifite ikomoka, kuko murazi ko kuvirwa n'umucyo
ubundi umucyo nyakuri ni Kristo. Numambo kugira ngo ubone uvirwe no mucyo birasaba ko uhura n'umuntu Imana yatumye ko kufite umucyo kavirwa n'umucyo. Ariko nyuma yo kuvirwa n'umucyo ugomba no gusogongera ku mpano ituruka mu ijuru. Ngira ngo musoma aho ngaho buryo bice mwatinde cyane wamara gusogongera ku mpano. Nanone ugabana ku mwuka wera. Ntabwo bihagarara aho ngaho. Nanone usogongera ku ijambo ryiza ry'Imana. Intambwe ya gatanu ariyo yuzuza ubuntu nyakuri nuko icyo gihe uhabwa imbaraga z'igihe kizaza. Kugira ngo nuva ko izo ni intambwe za ngombwa z'umukristo. Ndagira ngo mbabwire ikindi kintu gikomeye mu kwambaza. Shaka kuvuga kuri uyu munsi kinakomeye cyane nuko mu kwambaza umuntu wese byakenaga ko yambariza mu muryango we. Shaka kugira ngo mwitonde aho hantu kuko birakeneye ko umukristo aho ari hose ataza kwibeshya. Birakeneye ko agomba kumenya umuryango yavutsemo. Kugira ngo murazi ko Imana mu gukora kwayo ishingira ku miryango no mu kuzazamurwa n'imiryango. Nimureba mu byahishuwe ibice 21 mukareba ururembo Yerusalemu yo mu ijuru, amarembo yanditsweho amazina y'imiryango 12 y'Abisirayeli, yanditsweho amazina y'intumwa 12. Ngira ngo narebye wanatekereza ko abanyamahanga batanzite umwanya, ariko nanone abanyamahanga nabo bahagira umwanya. Ndashaka kuza kubyerekana kuko aho niho hari n'ubwira ukomeye cyane. Birasaba ko uwambaza agira umuryango. Murazi ko Imana yatoranyije imiryango 12 y'Abisirayeli. Iyo ni gutoranya kwamwe. Nanone Imana yo ni isi yamwe. Nanone mukurema kwa kabiri ko mukurema kwa mbere kwabonetsemo imiryango 12 yatoranijwe mu miryango 12 y'Abisirayeli. Ariko noneho kubera ko Imana yongeye kurema bwa kabiri, murazi ko abo bakomokaga kuri Adamu wa mbere, ariko Adamu wa kabiri noneho nawe yakomotsemo imiryango 12. Niyo mpamvu mubona ko hari amazina y'intumwa 12. Abo nituza kureba mu byanditswe byera uzasanga ko abo ngabo ntibahindutse. Turebye mu byanditswe byera dusome hari ayo magambo kugira ngo tutabasha kuvuga nk'amarangamutima, ahubwo dushimire ku byanditswe byera. Turebye muri Yakobo igice cya mbere dusome umurongo wa 18. Ijambo riravuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo. Buno buhamya bwa Mweridata Yakobo, umwe mu bagabo batatu Kristo yabashije kwiyereka ku musozi wo guhindurwa. Yaravuze ati, arahamya aravuga ati yatubyarishije ijambo ry'ukuri. Yatubyarishije ijambo ry'ukuri. Ijambo ryo ribyara n'ubundi bwoko bwari bugiye kuboneka, n'undi muryango Imana n'abantu bari babyawe n'ijambo. Yatubyarishije ijambo ry'ukuri kandi kugira ngo tube muregereze ijambo twonye turebe kugira ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo. Nuvuga ngo ibiremwa bya mbere byabonetse mu isi ya kabiri, akomotse kuri Adamu wa kabiri, kuko Adamu wa kabiri ariwe Yesu Kristo, ni nawe mfura. Nimuza kureba turebe nanone mu Baheburayo, turebe iryo jambo umurongo wa 6. Avuga ngo kandi ubwo izongera kuzana imfura yayo mu isi, izavuga iti abamarayika b'Imana bose bamuramye. Uwo niwe mfura y'Imana.
mu isi ya kabiri, uwo niwe mfura y'Imana. Mfura y'Imana ni Kristo, ariko Kristo nawe abyara abana kugira ngo yatoranije bene data. Murabizi neza, arangije ababyarisha ijambo ry'ukuri. Petero arahamya, Jacob arahamya, muzi ko ari umwe muri abo bagabo nk'uko navugaga, abagabo batatu. Arahamya ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri. Ruvuga ngo urubyaro rw'Imana, urubyaro rw'Imana mu isezerano rishya rugomba kugenda rukomoka rubyawe n'ijambo, kandi ijambo ry'ukuri. Vuga ngo hagomba kugira ijambo ribyara urubyaro rwa kabiri, rw'isi ya kabiri. Ko yavuze ngo kugira ngo tubashe guhinduka umuganura w'ibiremwa bye. Cyo ni ibiremwa bishya, umuganura wabyo wabaye ku ntumwa zabyawe, ndetse ntabwo ari intumwa gusa, n'abashiki bacu na bene data babashije kubyarwa n'ijambo muri icyo gihe. Kuko abo ngabo bose ngo no kubitindaho, ntabwo ko bari bene data n'abashiki bacu bari mu cyumba cyo hejuru, bose bahawe umugabane umwe. Mu gihe bari mu cyumba cyo hejuru, Kristo yabamanutsemo bose kugira ngo bahindurike abagabo bo kumuhamya. Ukuvuga ngo nicyo uza kureba, turasanga ko abahamyaga n'abadamu bagomba guhamya Kristo, n'abashiki bacu bari muri icyo cyumba bagomba guhamya Kristo, na bene data bagomba guhamya. Ariko noneho ibyerekeye umurimo w'Imana, minisiteri, ntabwo bari abagore Yesu Kristo yabahaye minisiteri, ahubwo yahamagaye 12. Niko nimureba neza, nimureba iryo jambo, turebye mu bice ahari ibice mu byakozwe n'intumwa, turebe neza mu byakozwe n'intumwa, turebe neza mu bice 10 byakozwe n'intumwa, ibice 10. Shaka kugira ngo dushingire noneho ku byanditswe byera, kubera ko tuvuza amagambo gusa ariko dafite ibyanditswe byera ntabwo byabasha kumvikana. Reka turebe mu bice 10 mu buhamya Petero yahamije kwa Korneliyo. Ngira ngo ndashaka kugira ngo duhere ku murongo wa 39. Natwe turi abagabo bo guhamya ibyo yakoreye mu gihugu cy'Abayuda byose ni Yerusalemu. Uwo bamwicishije kumubamba ku giti, ariko Imana imuzura ku munsi wa gatatu, imwerekana ku mugaragaro. Icyo kora ntiyamweretse abantu bose, ahubwo yamweretse abagabo yatoranije bitari byaba, ni twebwe abasangiraga nawe. Amaze kuzuka adutegeka kubwiriza abantu no guhamya ko ari we Imana yategetse kuba umucamanza w'abazima n'abapfuye. Ngira ngo murabona ko murebe hamwe itonde harimo inshinga ebyiri zikomeye. Adutegeka kubwiriza no guhamya. Nubwo byerekeye guhamya, umwana w'Imana wese yahamya, mushiki wacu yahamya aho ari, mwata yahamya aho ari. Ariko cyerekeye kubwiriza, hari abagabo batoranijwe, Kristo arabatoranya kugira ngo bazabe abantu bakwiye gutwara ijambo ry'Imana. Kandi ndashaka kugira ngo nerekane hari impamvu zabo, hari impamvu Kristo atatoranyije abagore muri uwo mwanya. Yabatoranije kuguhamya, bacu barahamije, n'umuzuko wa Kristo niwe wawuhamije bwa mbere. Ndibuka barabashiki bacu bari bagiye gusiga ibihumura neza umubiri wa Kristo, bagize ubutwari butangaje. Bashiki bacu bagira ubutwari, ushobora gukora n'ibyo abagabo batashobora, harahari. Ariko igishimishije cyane, bahuye na marayika. Ariko marayika yababwiye ati, ni gute mugiye gushakira ubuzima bapfuye? Ariko mugende mubwire, marayika arazi abagabo bagomba kuzabihamya. Ni mugende mubwire Petero, mugende mubwire Yohana, mubwire ko yazutse. Abagore bajyanye ubuhamya, bahamiriza bene data, babwira ko rwose yazutse. Nimukurikirana uzasanga ko kuko hari umugambi ukomeye kuri Petero, hari umugambi ukomeye no kuri Yohana. Mu gihe bagendaga, bagiye ngo biruka bagezeyo,
bagere babiri ariko wabashe kwinjira mu mva ni Petero kuko niwe agomba kuzahamya kuri Pentecote. Yohana nawe hageze ariko ntabwo yamanutse mu mva, ahubwo Petero niwe wamanutse aragenda ajya mu mva asanga ko umwami yazutse. Nuvuga ngo n'abashiki bacu bafite uruhare rwo guhamiriza Kristo, ariko n'igihe ugomba guhamya. Ntabwo Imana yigeze yemera ko bahinduka abagabo guhamya mbere ya Pentecote. Yaravuze mugende mujye i Yerusalemu, nimugerayo mutegereze, nimubutireho mutegereze, muzahabwa imbaraga. Iyo mbaraga nizababashisha kumpamya. Vango n'abashiki bacu bahawe imbaraga yo guhamya umwana. Ndasaba bene data mbasabira n'abashiki bacu kugira ngo umwami aduhe atumanure izo mbaraga zaduhindura, zabasha kudutuma duhamya ko rwose yazutse. Ngira ngo najya ngo iyo mbaraga y'umuzuko wa Kristo guhamya ko yazutse. Najya ngo matide ntabwo Imana ikeneye abayihamya. Nta nubwo Jehova akeneye abamuhamya, nta nubwo Elohim akeneye abamuhamya, nta nubwo El Shaddai akeneye abamuhamya, nta nubwo Jehova Jireh akeneye abamuhamya. Ariko Yesu Kristo kuko ari Imana yaje ikambara umubiri, cyari ikintu gikomeye. Byari bikeneye ko abantu babonye ari umuntu kugira ngo hazaboneke ubuhamya bwerekana ko uwo muntu yari we Mesiya, uwo muntu yari we Kristo. Ni ubuhamya bukomeye. Jehova ni izuba rya muhamiriza, Jehova ni umuyaga wa muhamiriza, Jehova ni inkuba ya muhamiriza, El Shaddai ibiremwa byose bya muhamiriza. Nta n'abantu bafite ikibazo kuri Jehova, nta n'abantu bafite ikibazo kuri El Shaddai, nta n'abantu bafite ikibazo kuri Jehova Jireh. Ariko ikibazo gikomeye niyo Mana yaje ikambara umubiri igatura mu bantu, igaturana nabo. Aho niho byari hagakeneye abantu bashira amanga, batamazwe nuko babaye abantu bashira amanga, aho umwuka we yabashiye kubazaho agatuma bahamya ko uwo koko yari Kristo. Ndagira ngo babwire ubwo buhamya burakomeye. N'uyu munsi muri Israel ntabwo baremera ko uwo yari Mesiya, kuko ni ibintu bikomeye uburyo namutekereza ko bamwakiriye, kuko yaje mu buryo butandukanye n'intekerezo z'abantu. N'uyu munsi biragoye, isi yose ntibasha kwemera ko uwo ari we Mesiya. Yaba n'abanyamahanga twemeraga ko ari we Mesiya, yakora ibikomeye kuko aho akora ibitangaza n'abamwemeye. Niyo mpamvu abamwemeye gusa, abemeye ko ari we Mesiya ni ikintu gikomeye. Abantu baravuga ko ari umwana w'Imana, ibyo biroroshye kuvuga ko ari umwana w'Imana, ariko ntibazi n'igisobanuro cy'iryo jambo umwana w'Imana. Umwana w'Imana ni ijambo rivuga risobanura Imana ubwayo. Murabona ko na mbere ataraza ngo yambaye umubiri avuke abyarwe n'umwari Mariya, nabwo yigaragaje. Muribuka igihe bajugunyaga bene data Shadrach na Meshach na Abednego, mu gihe bajugunya mu itano rya kumuriro, bagiye kubona bajugunyemo abantu batatu, ariko bagiye kubona harimo kane. Bitegereje bagize guhishurirwa, babona afite ishusho isa n'iy'umwana w'Imana. Murabona ko ntiyari akavuka. Ijambo umwana w'Imana bisobanura Imana ubwayo muri Israel. Niyo mpamvu nshaka kubabwira ko abantu kuvuga ko ari umwana w'Imana akaja kuri Noheli, ibyo abantu bashobora kwivuga, ariko kumenya guhishurirwa ko ari we Mana ni indi mbaraga. Ushobora no kugira ubumenyi bw'uko ari Imana. Bafite ubumenyi bw'uko ari we Mana, ariko hagomba kuboneka imbaraga iza kuri bo ibahamiriza ko ari we Mana. Nicyo bita revelation, nicyo bita guhishurirwa. Ni imbaraga ituruka ku Uwiteka izi ikaguhamiriza ko ari we. Ndatekereza ko abamubonye bose ntabwo babashije. Bamubonye murazi ko ni benshi, ariko kugira témoignage guhamya ko ari we. Dukeneye guhamya ko ari we. Igihe kirageze cyo kugira ngo tuzahamye ko ari we. Igihe kirageze cyo kugira ngo bashiki bacu hano mu Rwanda n'abene data hagira abantu hamya ko ari we, ko ari we Mesiya. Kuko kugira ngo duhamye ko ari we Mesiya, nawe ubwe agomba kuba ari hamwe natwe. Nimureba murabona ko bene data murebye muri Mariko 16 uhereye ku murongo wa 19,
bene basohoka bajya kubwiriza ubutumwa bwiza, ariko mu gihe basohotse ngo nuko arazamuka ajya mu ijuru. Abantu benshi bazi ko yazamutse akajya mu ijuru, ariko ibyanditswe byaravuga barasohoka bajya kubwiriza ubutumwa, nawe araza afatanya nabo ahamiriza ijambo rye, ahamirisha ibimenyetso n'ibitangaza. Ntabwo abantu ari bakora ibitangaza, ahubwo Yesu Kristo niba ari ijambo rye, nawe aramanuka agahamiriza ijambo rye, akora ibyo abantu batakora kugira ngo yerekane ko ari we. Ndagira ngo aho hari abagabo yatoranije, ndagira ngo kugira ngo twambaze, kugira ngo tugire ubushobozi bwo kwambaza, hari ibikenewe kugira ngo duhamagare dukeneye ubutabazi. Kugira ngo muri iyi minsi murazi ko hari isezerano rikomeye. Mundata yabwirije icyo kibwirizwa, Branham abwiriza imyaka ya kera, abwiriza iby'uburwayi mureba, avuga ko buzabaho, avuga ko abantu bazagerageza kwipfuka ariko bakahungira muri zakaru, atariko ntibiza abantu bazarokoka n'abantu basize amaraso. Bambaza gateko gusiga amaraso n'iki se, gusiga amaraso bivuga iki? Abantu benshi bashobora gutekereza ko kubera ko umuntu yabatijwe mu izina rya Yesu Kristo, kubera ko avuga ko ari mu butumwa wa Branham, agatekereza ko gusiga amaraso. Siga amaraso n'igihe musobanukirwa neza, n'igihe igitambo cyatanga wagiye wakizeye, n'igihe habonetse imbaraga ikwemeza ko ari we Mesiya. Icyo gihe uri munsi y'uburinzi, icyo gihe ibyago bizatera. Nagira ngo ndabinginga bene data bacu n'indata, kuko nimureba muri Matayo hari umurongo hazatera ibyo byago, ariko mwebweho. Ndetse hari umurongo nkunda gutindaho cyane uwo muri nanone nimureba neza, murebye muri Luka 21 n'umurongo ukomeye cyane, aravuga ngo nuko tureka tusome ko urakomeye cyane, n'umurongo ukomeye cyane. Turebye muri Luka ibice 21, umurongo wa 36 uravuga uti, nuko rero mujye mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo nzabirokoka. Abantu barimo baribeshya ngo twebwe dusezerano, twebwe Frere Branham yavuze ko tuzabirokoka. Kubirokoka ntabwo ari ugupfa kuvuga kubirokoka. Hari impamvu zigomba gutuma umuntu abirokoka. Hari ibyago byinshi, usibye n'uburwayi bwa corona, usibye n'uburwayi, usibye n'intambara, usibye n'akaga kose ko muri iyi minsi ya nyuma, nk'uko byanditswe muri Matayo 24, muri Luka 21, muri Mariko nkunda kubivuga 13. Ibyago ni byinshi, ariko kuzabirokoka nk'uko Yesu yavuze, avuga ati nta n'agasatsi kazava ku mitwe yanyu. Ikintu kigaragaza ko umuntu azabirokoka, tugomba gushingira ku byanditswe bye. Murazi ko ku Bisirayeli kugira ngo babashe kurokoka mu gihe Jerusalem yari imvuraga, hari icyo Imana yari yavuze inyuze mu muhanuzi Ezekiel. Turebye muri Ezekiel ibice 9, usanga ko hari amagambo yerekana ikintu cyagomba gutuma barokoka. Ngira ngo ikintu cyakozwe nuko habaye gushyirwaho ikimenyetso, habayeho gushyirwaho ikimenyetso, kandi ntibyakozwe n'umuntu, ahubwo byakozwe n'Imana isumba byose. Ishyira ikimenyetso ku Bisirayeli, ni ikimenyetso Imana yashyize mu ruhanga rwabo kugira ngo bazabashe kurokoka. Niyo mpamvu n'uyu munsi musome neza muri Ezekiel ibice 9, murasanga ko hari ikimenyetso, ariko abo bantu bashyizwe ikimenyetso hari impamvu zatumye Imana ibashyiraho ikimenyetso. Impamvu ya mbere nuko abo bantu mu gihe bari barimo bari bababajwe, baranihaga, babazwa n'ibyakorerwaga mu murwa, babazwa n'uburyo abantu bataye Imana, babazwa n'ubwo abitwaga abakozi b'Imana, abatambyi, abantu barashinzwe umurimo w'Imana, Abalewi
bose bari barataye Imana ku buryo ibyaha byakuba byagahumamunwa nk'uko muri mwumva n'abantu bavuga ko bayoboye abantu mu nzira y'Imana, ariko ugasanga ibyo bakora bakoze amarorerwa. Ibyo bintu n'uyu munsi ku bana b'Imana biradushavuje, biratubabaje. Abantu barizwa n'ibyo, abantu barizwa n'ibyaha bikorwa, abantu babazwa n'iki gihe turimo. Abo bantu nimwitegereza murabusanga ko abo bantu icyo gihe bashyizweho ikimenyetso. n'uyu munsi kuba ntabwo bihagije kuba twarakiriye ubutumwa bw'igihe cyacu, ahubwo hari n'ikindi gisabwa. Tugomba kujya muri icyo gice cya bene data bari barimo bababazwe, barira, barizwa n'uburyo hari uguta Imana, n'uburyo abantu bakoreraga Imana mu binyoma. N'uyu munsi nicyo kintu kibabaje cyane, usibye n'ibyaha bikorwa nabo hanze, ariko hari n'ibyaha bikorerwa mu bitwa ko bakora umurimo. Ibyo byose ni ibintu biteye agahinda abana b'Imana. Niyo mpamvu dusaba kugira ngo abo bantu bene data n'abashiki bacu barimo baniha, barimo bataka, nimukomeze, nimwongere amasengesho, nimwimbere y'Imana nk'uko umuhanuzi yabyitaga chaîne de prière. Uburyo bene data basengaga, yavuga ko bigomba gukorwa ku isi hose basenga. Hari amasaha yari yavuze gusenga, abana b'Imana bagatakira icyarimwe, bakarira Imana. Murazi ko yavuze saa sita, avuga saa tatu, avuga saa kenda. Hari abantu babyukaga ntibagundire ibitotsi, bakumva ko ari ngombwa kugira ngo bajye imbere y'Imana. Niyo mpamvu abana b'Imana muri iyi minsi, nk'uko ijambo ryavugaga, ngo dusenge iminsi yose kugira ngo tubashe kuzarokoka ibyo byaha. Ariko ntabwo ari ugusenga gusa, ahubwo ari no kubasha gushyirwaho ikimenyetso. Naho umuntu uzahabwa n'ikimenyetso atari muri icyo gice cyo kurira no gutakamba. Ariko reka manze mbere turebye muri Luka hano, hari ibintu navuga ko ari bibiri bituma abantu no gusenga batabishobora, barangaye. Ngira ngo dusomye turebe muri Luka, turebye muri Luka ibice 21 tukareba duhere ku murongo 34. Aravuga ati, ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi. Uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego. Ndagira ngo hari ibintu bibiri bikomeye. Isi hari igicirimo uyu munsi gikomeye. Niyo ngo hari ibice twavuga ko ari bibiri bikomeye. Harimo abantu baguye ivutu, ni nabo makeni minorite, bakeya ariko baguye ivutu, bafite isindwe mu mibereho yabo, ku buryo kubabwira n'ibi ari impetagihe. Abo bantu bafite isindwe, abantu bariruka inyuma y'ubutunzi, abandi ari isindwe ry'uburyo butandukanye. Nk'uko nibategeze neza basanga ko nk'uko Yesaya yabihanuye, aravuga ati isi irasinze iradandabiranye. Hari abantu basinze, hari abantu badandabiranye, abo baguye ivutu bafite ubutunzi bake cyane, ariko bafite ubutunzi. Abo ngabo ntiwanababwira ibyo gukorwa ku mwana. Abo habe n'ubwo waba uri muri ubu butumwa, habe n'ubwo waba tumuza Yesu Kristo, ariko ukaba uri muri icyo gice cy'abantu basinze baguye ivutu, uwo munsi uzagutungura. Hari n'abandi nabo kubw'amaganya y'isi, ibibazo by'uburyo bwinshi, ibibazo ndetse n'ibyo abantu banitera, ukizanira ikibazo cyaho kugira ngo urashaka gukemura ikindi. Ugasanga uri mu bibazo, uri mu ntambara, amaganya, kuba uri mu maganya. Hari abantu bakunda gutekereza ko abatunzi bo bari mu kaga, ariko abakene bo birababaje cyane kuko nta n'ubutunzi bafite, ariko nabo bafite ikibazo kuko kuganya byonyine nabyo bigukura mu mwanya wo kuba wabasha kuba muri bariya abantu barizwa. Ikibabaje ntabwo barizwa n'ubukene, ntabwo ari ubukene bariza, ntabwo ari ubutuma baganya, ahubwo bari imbere y'Imana babajwe cyane n'ibyaha bikorwa.
ariko hari abandi bafite ibibazo kubera ibibazo bikomeye barimo, kubera ubukene abagezeho ntibabashe kwihangana, ntibabashe, kuko Kristo atari muri bo. Kristo niba ari muri twebwe birashoboka ko tuzagira ubutunzi. Ngira ngo murabizi neza n'abera ba mbere ntabwo batunze ubutunzi bwinshi, ariko kubera ko Kristo yari muri bo. Ndaza kunzabereka ko nimusoma abantu ubutunzi bw'ukuri. Reka nongeye nsome n'iryo jambo, reka nsome iryo jambo kuko rirakomeye. Turebye mu Roma, turebe mu Abaroma, turebye mu Roma ibice 10, tugasoma, reka dusome duhereye ku murongo wa 12, ibice 10. Nta tandukaniro ry'Umuyuda n'Umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe ubereye abamwambaza bose ubutunzi, kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Yamumereke kuba wagira ubutunzi. Ubutunzi hari ubutunzi busanzwe abantu bo mu isi batunze, ariko hari n'ubundi butunzi. Ubutunzi bukomeye buvugwa hano ni ubutunzi niba uramya izina rya Yesu Kristo, niba ubasha kuramya ukamuhamagara akakumva, nibwo butunzi bukomeye ku mwana w'Imana. Nuvuga ngo hari abatunzi badatunze ibintu bigaragara, ariko batunze mu buryo bw'umwuka. Ngira ngo biranagoye kubivuga muri imizi, bavuga ko ariko ni ngombwa. Hari abantu batunze bahamagara Kristo kumva, bamuhamagara kitaba mu ntambara, mu bibazo bamuhamagara agatabara. Abo ngabo ababereye ubutunzi, ababereye ubutunzi. Ndagira ngo babwire ko mu bintu biteye ikibazo ubu ngubu, hari abaguye ivutu, hari n'abaganya. Aho bose babuze umugabane. Wabura umukene cyane utindiraye ukaba nawe wiganyira, nta mugabane uri mufu ubona. Wabana n'ukize cyane urangaho, ariko nawe ukaba uguye ivutu, nawe nta mugabane ufite. Ariko hari abandi bafite ubutunzi bundi, niba abandi bambaza izina rya Kristo, bamwambaza, bamutabaza, akabasubiza, bamuhamagara akabumva. Abo ni abantu bari mu kindi kirere. Ndetse turebye mu Baheburayo ijambo rivuga ngo abo ngabo mu buryo bw'umwuka barazamuwe. Muri ibice 12 mu Baheburayo barazamuwe, begeranyijwe. Dusoma iryo jambo, reka baryo ahari nasorezaho, kuko hari igice gikomeye kijyanye n'ubwiru nifuza ko ukurikizaho. Ariko muri iki gice reka tubanze turebe, dusoreze kuri iryo jambo ryo mu Baheburayo. Abaheburayo ibice, turebe ibice 12, ibice 12. Ijambo ryabwiraga bene Abaheburayo, Pawulo yabandikira abereka igice barimo. Aravuga ati, nimwegereye wa musozi ubasha gukurwaho, nk'uko byari bimeze mu isezerano rya kera mu gihe cya Mose, wakagaho umuriro, cyangwa mumwegere igicu cy'umwijima w'icuraburindi, n'umuyaga w'ishuheri, n'ijwi ry'impanda n'iry'amagambo. Abaryumvise bakingingira kutongeraho ijambo, kuko batashoboye kwihanganira ibyategetswe, ngo naho yaba inyamaswa ikoze kuri uwo musozi bayicisha amabuye. Ibyo byose byari biteye ubwoba. Icyo cyatumye Mose avuga ati, mfite ubwoba cyane, ndahinda umushyitsi. Ahubwo abera ndatuna bashiki bacu, ahubwo mwegereye umusozi wa Siyoni n'ururembo rw'Imana ihoraho, ariko Yerusalemu yo mu ijuru, kandi mwegereye iterano ry'abamarayika batabarika, n'itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru. Mwegereye n'Imana umucamanza wa bose, n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose. Mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ayabere. Imana ibahumugisha. Ndumva shaka gusoreza naho nerekana privilege, nerekana
ubuntu abantu bagiriwe, abana b'Imana bagiriwe, ni ibintu bitagaragara wenda utabasha kugaragaza ngo abantu bashe kubyumva, ariko ni ikintu gikomeye umwanya Imana dushyizemo. Nuvuga ngo intekerezo zacu ntabwo zibabajwe nubwo dufite ingorane, nubwo dufite intambara zo mu isi, ariko twegereje ahandi hantu mu buryo bw'umwuka, ku buryo nta cyabasha kutumara, nta cyabasha kudutera ikibazo. Mu gusoza nagira ngo mbabwire ko benda atabaki bacu mu byago bigiye kubaho, ngira ngo dusoreze, ndashaka umusoreze muri Yesaya 60, musasoma icyo gice. Ijambo riragaragaza ko mu gihe cy'ubuntu ku Israel amahanga yose azajate, amahanga yose azatwikirwa n'umwijima w'icuraburindi. Nuvuga ngo nakaga kazaba mu isi. Ni kigaragaza ko muri iyi minsi ngira ngo dufite amahoro, umutekano n'amahoro ku banyamahanga, nubwo ari intambara mu bihugu bitandukanye, ariko hari amahoro. Ndagira ngo rero bene bakundwa mbabwire ngo ni ukuri iki nicyo gihe cyo gufata icyemezo, tuzabwa gushaka umwami no gushaka ijambo rye. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana y'abahanuzi, Mana yacu, uri Imana ireba byose kandi imenya byose. Ndakwinginze muri aka kanya kugira ngo wumve gutakamba kwacu, ubashe kureba Mana ikomeye rw'ivutu, ubashe kurushaho kubahwitura abatwawe n'isindwe ryo mu isi, ubahwiture mwami. Kandi Mana ikomeye tweretse n'abarimo baganya, amaganya ahize kure, aho usubagaruse neza y'urukundo rwawe. Mana ikomeye dushishikazwe no kunihishwa n'ibyaha bikorwa, tubabazwe mwami, duterwa agahinda mwami na bene data n'abashiki bacu. Mana ikomeye Satani twaje igitugu, kandi n'isi yuzuye icyaha, dukeneye gutaha. Mana ikomeye kuko mu gihe tuzatagifite aho dushinga ibirenge, ni ukuri Mana ikomeye nibwo uzatabara. Turakwinjize kwa ngo data umutima we muri twebwe tutawuhimbye, ahubwo Umwuka Wera abashije Mana ikomeye kubikorera muri twebwe. Dusabye bike dushima kandi duhimbaza, bizagere ku minsi y'Imana yacu. Amina.